Abakunzi ba Gorilla TV, iki ni ikiganiro cya kabiri twagiranye na Gorilla TV yagiranye na Muzehe Rukamata John ku bigendanye n'imiyoborere y'iki gihugu, uburyo igihugu cyabohojwe, ndetse kugera kuri iyi ngoma y'umusaza Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Arakomeza atubwira rero ibyiza by'iyi ngoma yacu, aho itandukanye n'izindi ngoma zayibanjirije. Muzehe rero, karibu ku bakunzi ba Gorilla TV, ukomeza ubaganiriza, tuguhaye ijambo. Iyi ngoma ya Kagame ntawe utayemera, ni ingoma nziza cyane. Izindi ngoma z'ahandi zatubereye ikibazo, ariko ingoma ya Kagame ni ingoma nziza, ni ingoma y'umutekano. Kagame ni umuntu uzi ubabaye n'ukize. Yaduhaye inka, yatwubakiye amazu, uyu mudugudu wacu niwo watwubakiye, yatanze ihene, yatanze amasambu, yatanze n'aya mafaranga y'abasaza tugenda dufata, amafaranga ya VUP. Ariko akaba iyi ngoma ya Kagame ntawe utayishima. Yego, ntawe utayishima, niwe wa mbere mu baperezida bose mbonye. Nta kibazo cya Muzehe Rukamata John ati iyi ngoma ya Kagame tuyihagazeho ntawe utayishima. Ntawe utayishima. Kagame ni igitangaza, ni igitangaza mu baperezida bose mbonye. Wakomeza utubwira iyi ngoma, ese ko hari abantu bafite izabukuru, nawe Muzehe Rukamata John ukabona rwose amateka baduhaye yaba tugaragaza kuri mukuru. Ndi mukuru rwose. Weho iyi ngoma hari akantu yaba yaraguhaye, waba ubona iki gituma dushima Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ku bantu bazabona ikiganiro twagiranye nawe, Gorilla TV yagiranye nawe? Reka noneho jyewe ntiyampaye inka, kuko jyewe nazivanye mu mahanga. Yego, Muzehe ati nazivaniye mu mahanga. Nazivaniye mu mahanga, ngeze aha ngaha kubera urwuri ruke nasigaranye inka imwe, n'ubu ni inkunzi. Ariko ikintu namushimiye ni ukumpa udufaranga tw'abasaza. Yaguhaye udufaranga twa VUP. Ku bakunzi ba Gorilla TV, ayo mafaranga atangwa ahabwa abasaza, abantu basheshe akanguhe batishoboye, bayita VUP Direct Support. Ubona ako kafaranga uburakabona Muzehe Rukamata John? Nkabona aka gafaranga. Mfite umwana wiga amashuri makuru, aya mafaranga niyo ntabara. Kujya ibi byago byabaye bakaza iyi ndwara ikaza, naho ubundi yari afite n'ubwenge bwo kwiga, abandi bo baracyari n'abatoya bari mu mashuri matoya. Ariko uwo mukobwa wanjye ni umukobwa umaze mu mwagavu, ari mu mwaka wa gatatu mukuru. Iyo urakoze cyane Rukamata John, ibyo ni ibyiza umukuru w'igihugu yagukoreye. No mu bindi mubona ku ruhande rwa rusange rw'abaturage muri rusange, turaryama tugasinzira, umutekano, ibikorwa by'iterambere cyane. Harimo iwawe ufite amashanyarazi? Hari amashanyarazi. Hari amashanyarazi. Wayabonye ute? Barayampaye. Urayishyura? Ndayishyura. Umusaza ati mfite amashanyarazi wanjye. Amazi? Nta mazi mfite. Uvoma he? Nyiramuhire. Muzehe ati ariko nubwo mfite amashanyarazi nta mazi, mvoma Nyiramuhire. Bari inyuma, bari inyuma, bari inyuma. Ugerageje washaka mituweli. Muzehe ati abantu bose ntibashagiye mu bwisungane mu kwivuza, kuko Umuntu iyo yishyuye mituweli yishyura ntarembera mu rugo. Ntajya ntarembera. Yatanga udufaranga Oya. dukeya kugira ngo yivuze. Cyane. Muzehe rero Rukamata, turagushimiye cyane. Ni ubuhe butumwa waha ku muntu wese uzumva iki kiganiro, ndetse no mu bayobozi bakuru b'igihugu, ibyanozwa muri iki gihugu kugira ngo turusheho gutera imbere? Noneho ubu ndashaka kugira ngo nkubwire amahamba y'inka n'ibyivugo byazo. Iya Musinga ni Rusizana, iya Sebasazi ikaba Insengamihigo, iya Kagame ni Ingabo igaruje u Rwanda urwandiko. Barayisasiye barayisiga, irakunda iraryama. Iyo Musinga ni Rusizana rudasiba kwenderanya, yashumbije umugabo intera intambwe yibanza mu mwobo agwira imbavu avuna ijosi ya Rusengo rwa Nyirakigwanira turayigira. Iyo niyo Musinga, umwami wa kera. Yego. Urumva ni ibi biraturika bimeze neza rwose. Nyirakidederi niyo mu bahizi, Nyirakidederi niyo mu bahizi, umusore mwiza ni Kagame turamugira. Amashyi. Reka dusoreze ahangaha, muzehe Rukamata John, tuzakomeza ikiganiro igice cya gatatu, tuzabizana ayo mahamba rwose, Gorilla TV izaguha akanya wisanzure cyane. Hanyuma reka dusoreze ahangaha ku bakunzi ba Gorilla TV. Rero murumva yuko hari aho Imana yavanye Abanyarwanda, kandi hari aho dushyika kugera tubikesheje Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Cyane Kagame. Tushimira rero, ubutaha tuzakomeza iki kiganiro cyitwa Hasi mu Mudugudu. Hasi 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 mu basaza, mu rubyiruko, mu bikwerere, mu majigija. Murakoze cyane, ciao.